Tugiye kwiga ijambo ryita guhembura. Guhembura, hari abasore bakeye ariko batagize guhembura. Hari abakire bafite amamodoka ariko badafite batahembuwe. Amen, aleluya. Kugira ngo Imana iguhembure ni ukubanza ukihana ibyaha byose, ukabanza ukiyeza, ibyo wanyuzemo byose ukabyihana, ugatumira Yesu Umwami n'Umukiza akaguhembura. Ni ibintu bitatu. Icya kabiri, gusenga. Ugasenga, ugashikama muri Yesu Kristo ubishyizeho umutima, ugasenga ubikunze. Icya gatatu aricyo cya nyuma, ugategeka, ukemerera Yesu akakuyobora. Mera Yesu Umwami n'Umukiza akaba ari we akuyobora. Amen. Hari abandi noneho umukire mu bya mwuka araburara rimwe, irya kabiri akavuga ati n'ejo bundi byarakeye, bwarakeye kubera yahembuwe. Nanjye Imana ndagusabira iguhembure, iguhe akantu, itereho kashe ku buzima bwawe. Amen. Agira ibyo uguhindurira wowe ufashe umwanya wawe ukaba wumvise ibisabwa kugira ngo uhembuke, nawe Imana iguha akantu. Hari abakirisitu.